Aha, kaze kuri za film TV, za filime za mbere, za filime zigezweho. Aka ni ka kanya keza, ka kanya katapfa kuboneka, kanya k'imboneka rimwe. Tugiye kuba tugaruka kuri hit iri mu mujyi, hit iri mu isiti, hit iri mu gihugu, hit iri muri Afurika. Iyo nta yindi ni My Heart Series. Uyu munsi tugiye kuba tugaruka kuri inkuru y'ururavu iri muri ino filime. Uri kubona umunsi w'umukecuru yabafashe bizagenda bite? Uri kubona noneho iki gikobwa cyatazagitwikisha ipasi. Uyu muhungu ngo ni Yves, murabona atari kwirahuriraho amakara ashyushye. Jya muri comment utubwire, ubundi kore subscribe kuri za film TV twimanukire. ya ubundi kuntu ibintu turi kubona bizagenda nta kundi, ni amaherezo bizamenyekana. Kora subscribe. Kora ako kantu ubundi mu gito ushyushye subscribe. Ubundi tubwire ku rukundo rwa Yves na nani wundi dukomeze turyoherwe no kureba My Heart Series. Filime kabisa ikomeje kugenda iyobora izindi muri iki gihugu. Filime nziza y'umukinnyi KILLAMAN, ya hiti y'abanyarwanda, ya hiti nshyashya Dogiteri Nsabimana. Haya, ni mu kanya gato tukaba tubigarukaho birambuye. Aka kanya najya muri comment tubwira urukundo kurubona, ubundi subscribe kuri za film TV.